ako si nta muntu urimo undeba hafi aha. Ndabona ntawe. Ariko uyu munsi nimba ndi bwirembye gute, nimba ndi bubigenze gute, kuko ubushize nari nigize umuntu utagira ikirenge kiri hejuru. umunsi ibiri buri muma Imana yazabaha umugisha. Uyu munsi ahubwo yagiye se. Okay, anasize inoti ya 2 siko abantu ari abakire. Ewana ahubwo nayo naje nshaka yarandi mu mutwe. Icyo nzi cy'uyu munsi ariyongera. Ewana icyo nzi cy'uyu munsi kabisa, iki ni ikimenyetso cy'uko biri burye kabisa. Wa muntu ufite ubumuga bwo kutabona arabasaba, mugize icyo mumuha Imana yazabaha umugisha. Wa muntu ufite ubumuga bwo kutabona arabasaba, muzigize icyo mumuha Imana yazabaha umugisha, yazabagororera rwose. Imana ni igitangaza kweli. Nundi nasize 2 ararara, ariko umunsi inote za 2 zarumbutse. Ngiwe n'iki se ko ari 2 4 ni uguhagurukira muri 2 cyonzi cyaraza n'uwabingahe. Ariko urabizi abantu baca mu uyu muhanda nubwo harimo abakijijwe, ariko si bose. Reka amanze mbikaya ngaya, ntawamenya. Adete makuru warakoze cyane ko baye bakomye. Ako ari umuhanga, uri kuko ari umuhanga. Turakuwera vuba hanga. Baragutumye ugiye ku isoko ngo ugiye ku isoko. Reka dukomezanye ntacyo. Ujyanye na tice wakwigishiriza cyane. Yose umukecuru n'umusaza ariko baranga bameze neza. Bameze neza. Muri bese mo gukora ibiki? Ugeze mu kanzu hari. Ugiriye mu kandi Imana yaguha umugisha. Komerezaho kabisa. Mfite randevu yo kujya kwa muganga kwivuza amaso. Ugiriye mu kamfasha, Imana yazaguha umugisha. Komeza ndabona ushaka umugira umugisha. Niba ufite ubumuga bwo kutabona, kuramo izo fumetro. No sungu yaje kuturanga ari uguteka mu. Uyu muntu yamwumvise ngiye randevu ijya kwa muganga kwivuza amaso. Naramwumvise mwarimu Pole yaramutuye. Yambwiye ko umusore umeze nk'umugisha. Yereka mufashe nta kibazo. Randevu Kadete reka kumuha. Randevu ijya kwa muganga. Uyu musore ni muzima, teka umutwe. Muzima se gute kandi ubona ari siko abantu bose atari bamwe. Senze barantemukiye rwose. Sinzi ariko nta kundi. Kantegereza abandi bantu. Ntago bose ariko ari kimwe. Umusa. Hano mfitemo akantu ko kunywa. Si wabasha kunywa? Akira. Umunsi imihanda yambereye imihanda. Tubimenye siko wanatarebara. Randevu yo kujya kwivuza kwa muganga. Uyu muntu ari karareba. Wesha! Ibesha urengaho gato gusa. Ndagukubita umujugujugu. Mana yanjye mana ibesha. Nagureba. Utazakina n'inkubika kwasa. We, darenga. Hasani wo. Utazakina n'inkubika kwasa wowe. Nturenga. Ntareka ndagenda. Uri umutekamutwe. Umutekamutwe ariko ibiki? Ahubwo turayagabana. Urabana nani?
uri umutubuzi ugabana nande bro umva nkubwire bro imihanda tuyihuriramo nakwesura njyewe none ukwanza aho shabiri ngomba kubonaho magana arindwi bimeze bite habaye ari abateka ubushize ntabwo wavuga ngo ntabwo n'umuntu abona iyo nakubuza ntabwo ariya mafaranga warayatanze wamubonye we icara hasi aho ngaho icara hasi aho ngaho sibyo icara hasi aho ngaho umbwiye ubutubuzi bwawe urayagabana bigenze bitakigira mu Rwanda njyewe niviriye hari ngiye kumufasha muhaye igiceri cy'icumi ngo ni makeya ahise yabona da ahubwo biratangaza kiratangaza yaramaze kubona nk'uyu mwana ufite imihanda ibamo n'ibiti njyewe nasanze inote y'ibihumbi bibiri ayo niyo nari namuhaye ubwo ngo namuhaye inoti yagiye kuyamuhasha biranga barambuza ariko baramburiye nanjye nashakaga ko ariya mafaranga tuyagabana ahubwo kucya ducitse na mwatsi na bibiri byanjye yari nanjye mba mwatsa yanjye nawe nari kungukiraho ego nuko nanjye nari ku mwaka yanjye ntabwo nari kumuhera bimeze bite Kadete ntabwo nakubwiye abantu ubu basigaye bateka umutwe murumva mwabana cyane nsanzwe mbizi kandi wasanga nawe hari amafaranga wamuhaye nanjye yarayandiye rimwe se ahubwo ko bamaze iminsi bateka mutwe niyo wahoze uvuga ngo bibiri bibiri byose nanjye kandi yarayandiye igiceri cyanjye cy'ijana aragitwaye Kadete nabaho ubuhamye ubushize yari agiye kuyamuha ndamubuze abantu ubu abasore bubu banze gukora murumva banze gukora bararangiza amashuri bakavuga ngo ntibahinga ngo ntibakora icyende bagateka umutwe byose si wari akazi ahubwo si ubu ku mafone ntawe urabatekera umutwe ngo mubirebe ntabwo twe tuzi ko kumva yakora ibintu nk'ibyo ari ku mafone ariko none agateye mujye mubanza ariko uriya muntu ni igisambu ubonye ukuntu yirutse ariko mujye mubanza mushishoze sibyo se mwana ko umuntu yambaye fime gutya njyewe turagundaguranye bagunda mu bitaka hano nanjye nashaka kuyamurya umva sha umva ese twese tuhurira ku mihanda mwese ni imihanda mbabwire sha n'agasora mbabwire ntagasora umva sha mbabwire wowe ndabona uri n'umusore nawe utazateka umutwe njyewe ntabwo biriya nabikora numvise bavuga hariya ngo niwo mufashe ndabyumvise ari iyi ni njyewe umufasha nese kuki mudakora ibyo n'ubundi mbaza njyewe mvuye n'ubundi mu kazi ntabwo kuki mudakora kuba umuntu yambaye fime ntabwo bisobanura yuko afite ubumuga bwo kutabona sibyo umuntu araniremaza gutya ukagira ngo yararemaye kandi atari byo twebwe turi abantu bakuru turi inararibonye sibyo mwebwe muri abana nyine muba mwumva ibyo umuntu yikoze byose ari ukuri ntabwo ari byo mujye mubanza mushishoze mumenye koko umuntu afite ubumuga mubimenye neza ntimuzongere ngo mukamutanga amafaranga ngo abatekere umutwe mupfe kwemera siko bimeze hano tuhakuye isomo dukwiye kubyina Kadete wabonye niyo tugikubita yarayandiye nuko afite simba mbuze n'akantu ya mafaranga yaragiye arira oya tuhakuye isomo ryo kuvanga araducitse wapi ariko tugomba natwe gushishoza uzi yuko tukarwanya n'abateka ejo bundi twaraburaye mama yafashije umuntu w'umutekamutwe nk'uyu nguyu amuhaye inote ya 5 arangije ayandi ahita yata birangira muburaye rwose twaraburaye umuwe z'amabara cyane twaraburaye none ndebe n'ijana ryanjye araritwara burasa nta kuntu bagifata bakagifunga ubundi cya gisabo wamukura he ese kaducitse ikibazo kizahindura iseta yaraducitse nicyo kibazo azahindura iseta kizahindura iseta ahubwo dore ikintu tugiye gukora icyo nababwira rero umuntu ufite ubumuga ntabwo bisobanura yuko agomba gusaba sibyo nanjye niko mbizi niko bimeze icyambere ni mu mutwe sibyo cyane udakoresheje ingingo runaka ko udafite amaso sibyo wakora n'ibindi sibyo wakora n'ibindi guteka umutwe rero ufite ubumuga bwo kutabona ntabwo ari byo ntabwo bigezweho sibyo leta yacu ntabwo itagize ariko ntabwo mubizi ko abantu bafite ubumuga baniga waracitse urugingo ntabwo rukubuza gutekereza reka kugisha impaka tica ni umuntu mukuru ariko nanjye ndamubaza nkoresheje uko mbitekereza ntabwo watekereza watekereza ariko ukabitekereza bikagupfira ubusa n'umuntu burya uri mu kagare
yakagenda marika akajya gucuruza. ese uko se nimubabona se uba ufite ubumuga bw'akaguru se kandi ugakora yanagakorera hari cyane wabo rwose bivuze ngo ugakoresha mu mutwe cyambere ubumuga buriya bunini buba bubangamye ku muntu ubumuga bwo mu mutwe udatekereza neza biriya ntabwo bikigezweho mu Rwanda rwacu sibyo leta yacu ntabwo itagize biteze abantu bose imbere sibyo ntabwo yigeze ibwira abantu bajye ku muhanda kubera ko bafite ubumuga runaka irabafasha ntabwo itagira sibyo iriya ni indambi atazagira n'umwe ahubwo namwe ubitekereza sibyo Ntabwo nakora ntabwo twebwe twabikora wacu ahubwo dukwiye natwe gukangurira bamwe tukumva ko ugomba kwitinyuka utavuze ngo iki sinyishoboye ukamenya ko ari cyo wa bana we umugoroba urageze reka nanjye nta mfite rande bijya kwa muganga yo kujya kwibagisha amaso waba afite icyo yashobojwe n'Imana yamfasha kandi Imana yazamugirira umugisha amugirira neza amaso yanjye yagize ikibazo kera nari umusuderi ndimo gukata ibyuma utwuma dukeya tungwa mu mboni y'ijisho biba ngombwa ko banyohereza kuzajya kwibagira i Buraya niyo mpamvu rero mu Burayi ni muri urwo rwego ndimo gusaba ubufasha uzajya mu Burayi yego urashaka kurira indege ukagenda cyane rwose ubwo se amafaranga uzayakura ubushobozi nibwo bwabuze ukeneye angahe mu rugo bagurishije isambu se yego ndakumva reka twumvikane yego yewe ndabona nkuzi neza ndakuranga reba neza uwo Mariana nuwahe ariko koko umwana wize nkawe uza guteka imitwe hano gute ngo narize nize he umva nimba izo filime zawe zituma utande bakuramo ndebe turaziranye ndi umuturanyi w'iwanyu ayiwe ni wowe daforo ariko wagira guteka imitwe rero reka nkubwire oya reka nkubwire umuntu w'umusore nkawe wize uza kuri ibi ngibi kugira ngo bigufashe daforo reka nkubwire ninshake mbigusabe ndyamye hano ariko ndakwinginze ungirira ibanga ndakugirira ibanga gute ko ndabivuga mu mudugudu ndaje mpamagare mudugudu bimubwire kabyara we rwose mu gitondo hari ahantu narindi buriya ntabwo nakubeshya bari banyishe wakabyara we mbabarira ntibansubireho wowe kabaho kabyara abahungu n'abakobwa none se ubu ngibi bizakugeza rwose ibi bizakugeza kuki nyine nawe urabibona papa na mama bahora barwana nubwo dufite amasambu n'ubundi wabihinga utabihinga birangira papa agurishije agiye kuyanywera none se hanyuma na mama bikarangira nta n'igitenge oya yumva reka nkubwire warize si wize narize pe wize n'aba ari kuriga yego hanyuma ubwenge ufite ntabwo wabasha gufasha ababyeyi bawe hanyuma mugashaka uko buryo mutera imbere nyine buriya nawe kubona najya mu kinyi nabyo bitambereye ariko njyewe nahisemo ibi kubera yuko mu bantu 50 banciye iruhande iyo nambaye utu tuntu gutya ni ukuri kw'Imana uretse wowe ushishoje ukamenya abenshi ntabwo bajya bapfa umva nkubwire rero ibi nta kintu byazakugezaho kabone nubwo waba utarize uri umusore ufite imbaraga niwe mbaraga z'igihugu ariko zibera arambyara niko nyine ndabyumva nibyo pe ndanabyemera ariko nyine nawe tuvugishije ukuri nyine ni ukwihangira umurimo ubu ibi ngibi wazabikora ukubaka urugo rwawe cyangwa urugo rwa nawe ni ukuzarwubaka ukarwubaka nk'iwanyu wenda ushyizemo iby'urugo aho ngaho nakumva shyiramo intekerezo utekereza icyo kiyede wagikora umuyede akorera ngahe si bine ibihumbi 4 ku munsi niba umuyede akora 4,000 ku munsi ni gute wagenda wakora ukwezi utarabona amafaranga yaguteza imbere none ko nshobora gusaba bakama nk'ibihumbi nka 500 ku munsi je yari je nayakoreye 500 barayaguha bigeze kuyamba ariko ni ukuri uyabona mu bintu bitanyuze mu mucyo
hari umucyo urimo ngo basi nyine urambwiye ngo wagenda narize bivuga mama one none duhura umva nyine wibuke ko najyaga mba n'uwambererwa no mu ibyo ishuri birakureba ndabivuga njyewe ndabivuga ubwo babana bari bubikubikire babana akuzi ko wa mugani nanjye nigaye uzi ko nigeze gutereta misi yo ku kigo cy'iwacu ndakwinjira ko ngirira ibanga oya ndabivuga ibaze rero misi umva mubwire rero hinduka ndahinduka ariko ngirira ibanga ibanga nari kugirira iko nari kugirira sindi umubyeyi se nanjye umwana wanjye ejo yateka imitwe gutyo ibanga nari kugirira ariko yego ibi bintu gacukira ahangaha kuko twongeye guhurira ahandi hantu nabisaka nafata mikoro nkabivuga reka ngire ikintu musezeranye niba ungiriye ibanga ndari kugirira dore utungutu ngiye kuzajya ntwambara ari umurimbo hanyuma ibyo kutwambara nyine mbeshya abantu ariko mbabarira nyine n'abanyeshuri twiganye bancagaho ntibanamenye ariko wowe kabyara we nungirira ibanga ntago nzongera ihane uhereye uyu munsi ibintu bireke nukuri dore ubuzima erega na mukanya bari banciye umugongo ngaho baza bagukubita umugongo bakawuca ubwo se wazabasha gukora ryari uzi gucaho ukabona na Tereza wandi imyaka 92 nawe ari kuvuga ngo kirancitse kwiba nta mukishurire ibi bintu by'ubutekamutwe mwirirwa mubeshya abantu mwirirwa mutuburira abantu mwabiretse mugashaka imibereho mugakoresha amaboko yanyu nabiretse kuko numvishe n'abaturage bivugisha ibintu byari ku kandi ega nyine nubwo tubikora tuba tubizi ko turi gukora amakosa ariko ko byagenda kose ntago ndi hejuru y'itegeko mfite amategeko menshi yazangonga ndabiretse bireke none urengera ibanga oyibanga ndari kubikira pe ndari kubikira rwose ariko urantunguye oya guhera umunsi iziri imbere kuzajya byambara ari umurimo ariko reba umusore nkawe ngaho ntuzane oya ntago nzabivuga tabibwira papa oya ntago mbivuga yankubita ifite mu mutwe n'imama oya ntago mbivuga wamanuka wajya muri iriya mirima y'iwanyu wahinga urumva ukiteza imbere urabizi hepfo iriya mu micanga bari gutanga akazi kandi njye narima n'ikamyo y'umucanga oya niyo utajya mu mucanga imasambu iwanyu ntiyera rato nansigaye niyambika ibintu ngaho ndebera nawe umuntu w'umugabo nkayihinduriza mbishaka kugira abantu erega nisimwa gusa ari nabiretse ntago nzongera rwose kimwifasabiye ni ukungirira ibanga ninongera mushaka uzajye kundega ushaka ndabiretse ko numvise si wowe wa mbere wenyine ubuze ko turi buhure none ajya n'ahandi hari igihe tuzakubitana cyangwa kubitana ahandi hira ngaho reka ngende yego